iyo hageze igihe cya Noeli abantu bajya batanga impano, abantu bagahereza abandi impano kubera igihe tugezemo cya Noeli. Baba ukunda ukavuga reka nzamugenera impano kuri Noeli, mushire impano. Ariko imwe mu mpano zikomeye umuntu ashobora gutanga kuri Noeli ni impano wahawe nawe. Kuri Noeli nibwo twahawe impano y'umwana Yesu. Ikomeye impano nawe watanga ni igihe wagira uwo nawe uhereza Yesu. Yewe niko nyamvuga. Ni igihe nawe wagira uwo usingiriza impano twahawe Yesu. Ntabwo ari impano yo kugumana. Kuvuka kwa Yesu icyo kwakoze mu bihe bitatu. Ibihe bitatu mvuga ni igihe cashize, ni igihe turimo, ni igihe kizaza. Kuvuka kwa Yesu muri pasta twarababariwe. Now uyu munsi turimo turagenda dufite impamvu yo kuba, twabonye impamvu yo kuba. We serve God, dukorera Imana nibwo twabonye impamvu yo kuba kubera kuvuka kwa Yesu. Noneho muri fitiri hari amagambo nza gusoma yanditse mu gitabo cya Yohana. Muri fitiri ngo yaduteguriye ibyicaro, dufite ibyiringiro byo kuzaba mu ijuru kubera Yesu yavutse mu isi. Kadusenge, turaguhimbaje Mana yacu, turagushimiye ubuntu bwinshi utugirira, turagushimira urukundo rwinshi wadukunze, byatumye utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera he kurimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Turagushimiye Mana kuguye mugoroba, turimo kwizihiza kuvuka kwawe, wemeye kwambara umubiri. Mwami Yesu Kristo, Mwuka Wera w'Imana, ubane natwe kumva ibyawe no kugira ngo bihindure imitima yacu. Bana natwe, twuzuze imbaraga zawe, imbaraga z'umwuka, nizo zishoboza bavuga, nizo zishoboza bumva, ni nazo zidushoboza guhinduka. Urakoze Mwana w'Imana, mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Turashimira Imana kubw'uyu mugoroba mwiza, umugoroba udasanzwe Imana yaduhaye kugira ngo tube mu cyumweru cya Noeli. Ni ibikomeye Imana yakoze, turabishimira Imana. Amen. Haleluya. Haleluya. Abantu sinzi niba ari uko turi mu dupfukamunwa, ariko ndabizi amajwi arajya hanze, kandi ni igihe cy'ibyishimo, ni igihe cy'ibyishimo. Imwe mu minsi nkunda mu buzima bwanjye, nkunda Noeli. Nkunda Noeli kubera impamvu abantu bakunda iminsi itandukanye, ariko njyewe umunsi wa Noeli ndawukunda kubera iyi mpamvu. Niwe munsi Imana yemeye kwambara umubiri. Ndimo ndabisoma, hari ikintu gikomeye cyanjemo kivuga ngo kuvuka kwe kwabanjirije kuvuka kwacu. Kugira ngo tuvuke byabanjirijwe no kuvuka kwe. Kuvuka kwe niko kwabanjirije kuvuka kwacu. Yemeye kuvuka mu muryango wa muntu kugira ngo bene muntu bavuke mu muryango wa Mana. Ndabisubiramo. Tuzamura amaboko dushima Imana, tuvuge haleluya. Kuvuka kwa Yesu Kristo kwabanjirije, byabanjirije kuvuka kwacu kugira ngo tuvuke mu muryango wa bene Mana. Byabanjirijwe na Yesu
wemeye kuvuka mu muryango wa bene muntu. Kuvuka kwe mu muryango wa bene muntu wa bene mubiri nibyo byabanjirije kuvuka kwa bene mubiri bene muntu ngo bavuke mu muryango wa bene mana. Tuzamura amaboko rimwe basi tuvuge cyane haleluya. Nibyo byabanjirije twebwe uyu munsi kwisanga uyu munsi kuba turi ababarirwa mu muryango wa bene mana nuko abanje kubaho Yesu wemeye kuvuka avuka mu muryango wa bene muntu. Kuvuka kwe mu muryango wa bene muntu byafashije twebwe ngo tuvuke mu muryango wa bene mana. Yo numva biryoshe umuntu yakomeza kubisubira. Wakomeza kubisubira. Nibyo byabanjirije. Kuvuka kwe kwabanjirije kuvu. Ese burya iyo bidakunda ngo avuke muri uyu muryango wa bene muntu, ntibyari gukunda ngo tuvuke mu muryango wa bene mana. Ariko byavuye muri we wemeye kuvuka mu muryango wa bene muntu, ashoboze twe natwe ngo bikunde tuvuke mu muryango wa bene mana twitwe abo kwa mana. Twitwe abo kwa mana bivuye kuri we wemeye kuvuka mu muryango. Ndabikunda Noeli, ndayikunda. Iyo hageze igihe cya Noeli abantu bajya batanga impano, abantu bagahereza abandi impano kubera igihe tugezemo cya Noeli. Ba ukunda kavuga reka nzamugenera impano kuri Noeli mushire impano. Ariko imwe mu mpano zikomeye umuntu ashobora gutanga kuri Noeli ni impano wahawe nawe. Kuri Noeli nibwo twahawe impano y'umwana Yesu. Ikomeye impano nawe watanga ni igihe wagira uwo nawe uhereza Yesu. Yewe niko nyamvu nige nawe wagira uwo usingiriza impano twahawe Yesu. Ntabwo ari impano yo kugumana, ni impano nawe wohereza uwundi. Ukayibwira ngo kuri Noeli nabonye impano Yesu Kristo, nibwo twahawe impano. Hari indirimbo bagaza barimba kera ngo miza wadutoka kumungu mesiya tumepewa kitoto. Ni zawadi, ni impano twahawe natwe tubaye abanyabwenge, ni impano twotanga tukababwira ngo kubw'urukundo rwinshi cyane twabageneye impano. Kandi iyo mpano tugiye kubahereza, tugiye kuguhereza Yesu Kristo. Niyo mpano, niyo mpano. Hano dufite gahunda ku rusengero, ufite imyenda, ufite amafaranga, tuzajya mu cyaro tujye gusangira n'abantu batishoboye Noeli. Tubabwire Yesu Kristo, tubabwire Yesu Kristo. Abatambaye tubambike, badafite ubushobozi tubahereza ubushobozi. Twahise niko fosiko yatwahise so guselebratinga ngo turye twishime Noeli. Oya, tugira n'ibyo bikorwa, tujya iyo ahantu bashobora kuba abantu bataramenye iyi mpano, tukavuga ngo reka tugende tujye kubahereza bakire kuri iyi mpano natwe twahawe. Reka dukomere Imana amashi. nanezerewe kare nkiri mu rugo ndimo ndatekereza aya magambo, numva umutima wanjye wuzuye umunezero, numva muri njye hajemo ibintu byinshi biramanuka mu mutwe ndimo ndatekereza kuri Noeli. Dusome ijambo ry'Imana kugira ngo tuganire neza, kandi Imana ifashe sinze gutinda. Ariko ndabizi ko ndatinda, ndafata umwanya utaza kubara. Itangiriro igice cya mbere umurongo 26. Itangiriro igitabo cya mbere, itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26. Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose
n'ikiguruka hasi cyose. Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye. Umugabo n'umugore niko yabaremye. Amen. Twarimo turasoma mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26. Abamenyereye ko mpagarara imbere yabo nkunda kubwira abantu nkababwira kwandika. Ndabikunda, ndabikunda. Iyo mpagaze imbere y'abantu nkamenya ngo ibyo ndimo ndavuga hari umuntu urimo kubyandika. Ndabikunda cyane. Ndabikunda. Ni byiza. Imirimo ibiri ikomeye yakozwe na Mana. Imirimo ibiri ikomeye yakozwe na Mana ikorera muntu. Nicyo ngiye guheraho. Imirimo ibiri Mana yakoze ikorera muntu. Icya mbere gitandukanye n'ibindi byose Imana yakoze igikorera muntu, ni Imana yaremye umuntu irangije kumurema, ifata ishusho yayo irayimuhereza. Nicyo cya mbere gikomeye Imana yakoreye umuntu. Umunsi wa mbere Imana irarema, umunsi wa kabiri Imana irarema, umunsi wa gatatu Imana irarema. Imana iremye ibyo yaremye byose. Nta kindi kintu na kimwe mu byo yaremye yigeze itekereza guhereza ishusho yayo. Asifiwe Yesu. Ariko aravuga ngo hariho itandukaniro ry'uyu witwa muntu, ngiye kumuhereza ishusho yanjye. Nicyo kintu gikomeye Imana yakoreye muntu, imuhereza ishusho yayo. Imana iravuga ngo uyu muntu reka tumuhereze ishusho yacu. Cyari gikomeye gitandukanya ibyaremwe bindi byose na muntu, ishusho y'Imana. Nta kindi mu byaremwe Imana yigeze ihereza ishusho yayo. Icya kabiri, asifiwe Yesu. Imana ikora ikintu cya kabiri yakoreye muntu giteye ubwoba gihambaye. Noneho Imana yemera umuntu atakaza ya shusho y'Imana. Imana yemerayo kwambara ishusho y'umuntu. Bwa mbere ni umuntu wambaye ishusho y'Imana, bwa kabiri ni Imana yambaye ishusho ya muntu. Wow. Noeli ni Imana irimo irakora umurimo wa kabiri yakoreye muntu, umuntu wambaye ishusho mbi. Imana ikemera kwiyambura ubumana ngo yo yambare ya shusho ya muntu. Umuntu yari afite ishusho ya Mana, ariko ya shusho ya Mana umuntu aza gukora amakosa, ntaza kuvuga, aratakaza ishusho y'Imana. Imana iramureba, imyaka n'imyaka icaho, Imana imureba akavuga ngo yahoranye ishusho yanjye, none ya shusho yanjye yarangiritse. Uyu muntu ntabwo ifite ishusho yanjye, nzakora iki kugira ngo uyu muntu yongere gusubirana ishusho yanjye? Tuzamure amaboko tuvuge cyane, haleluya. Ni iki kizabaho kugira ngo uyu muntu waruri warutandukanye n'ibindi biremwa warufite ishusho yanjye? Nzakora iki ngo mugarurire ya shusho yanjye yahoranye? Nzakora iki ngo mugarurire bwa bwiza yahoranye? Nzakora iki ngo mugarurire cya cyubahiro yahoranye? Nzakora iki ngo mugarurire? Niki nakora? Imana ibona nta yindi nzira ni ukwambara Imana ubwayo ikambara ishusho y'umuntu. Kandi ntabwo ari ugufata umwenda gusa ngo yambare, oya. It's a process. Byatwaye urugendo. Byasabye igitambo gikomeye. Yo! Imana yamugize icyo yanga. Aka kantu ndagakora. Imana yamugize icyo yanga kugira ngo impindure ikunda.
yo. Imana yafashe wa mwana wayo mu kugira ngo itugarurire ubwo bwiza. Imana yafashe umwana wayo imuhindura ikitazirebaho, icyo yangurunuka kugira ngo impindure ngiye gukikunda. Ntago ari ibintu bikorwa automatically. Patch birabaye. Ntabwo ari ibintu byakozwe. Byasabye. Ku cyumweru cyo hirya nari ndi kubwiriza muri EPR Gikondo, injiri bora bararirimba ngo yasinyiye, ngo yemeye gusiga Siyoni. Mana we, ngo yemeye gusiga Siyoni, ngo asinyira amaraso ye, ngo amanuka muri operasiyo yo kuducungura. Niko baririmbye injiri bora. Ngo yasezeye Siyoni, ngo asinyira amaraso ye, ngo amanuka muri operasiyo yo kuducungura. Yesu ni umwami. Reka tureme umuntu ase natwe. Niwe wari umugambi w'Imana. Imana ikora umurimo wa mbere ukomeye iwukorera muntu. Reka tureme umuntu ase natwe. Imana ibona umuntu yatakaje ugusa n'Imana. Imana irongera iribwira ngo reka noneho njyewe ngende nsa, ngende nambare ishusho ya muntu kugira ngo umuntu bashe kumugarura. Noeli, iyo turimo turavuga ibi ngibi, tuba turimo turababwira ngo ni igikorwa cya kabiri gikomeye Imana yakoze. Kwemera kwambara uyu mubiri w'icyaha, kwemera kwambara ishusho itari yo kwifuzwa. Niyo twari dufite, twari abo kutifuzwa. Bibiliya ivuga ngo twari abo kugirirwa nabi nk'abandi bose, twari abo gucirwaho iteka. Ugiye kuricirwaho, ninjewe ngiye kwambara uwo mubiri kugira ngo ncirweho iryo teka. Gitangaza gikomeye. Ndimo ndasoma aya magambo, nahoze nibaza nza gusoma nsanga hari ibintu bitatu kuvuka kwa Yesu kwakoze ku buzima bwa muntu muri tense mu bihe bitatu. Kuvuka kwa Yesu icyo kwakoze mu bihe bitatu. Ibihe bitatu mvuga ni igihe cashize, ni igihe turimo, ni igihe kizaza. Kuvuka kwa Yesu kwagize mu Maroki mu gihe cashize, kandi gufite mu Maroki muri iki gihe turimo, kandi kudufitiye mu Maroki mu kindi gihe kizaza. Ese turi kumwe? Tuvuga amina. Tubivuge tuzamuye ibiganza. Tuvuge cyane haleluya. Kuvuka kwa Yesu muri three tense, mu bihe bitatu. Mu gihe cyashize kuvuka kwa Yesu kwari kutumariye iki? Mu gihe turimo kuvuka kwa Yesu kutumariye iki? Yesu kuba yaravutse bitumariye iki muri iki gihe? Kuvuka kwa Yesu mu gihe kizaza, kuba Yesu yaravutse ni iyihe nyungu bidufitiye muri kiriya gihe dutegereje? Aya magambo nayakunze cyane. Bibiliya yambwiye ngo mu gihe cyashize. Akamaro ko kuvuka kwa Yesu mu gihe cyashize ni uko kuvuka kwa Yesu kwatumye tubabarirwa ibyaha byacu. Inawa pastor, mu gihe cyashize twarababariwe. Mu gihe cyashize twarababariwe. Mu gihe turimo none twabonye the purpose of living. Twabonye impamvu yo kubaho. Notre existence yabonye meaning. Existence yacu yabonye agaciro kubera kuvuka kwa Yesu. Kuvuka kwa Yesu nibwo umuntu yabonye intego nyayo yo kubaho. Muri present, muri past twarababariwe. Now uyu munsi turimo turagenda dufite impamvu yo kubaho. Twabonye impamvu yo kubaho. We serve God, dukorera Imana, nibwo twabonye impamvu yo kubaho kubera kuvuka kwa Yesu. Noneho murifitiye. Hari amagambo nza gusoma yanditse mu gitabo cya Yohana. Murifitiye ngo yaduteguriye ibyicaro. Dufite ibyiringiro byo kuzaba mu ijuru kubera Yesu yavutse mu isi. Ejo hashize, igihe cyashize, Yesu amaze kuza yaratubabariye. Mu gihe turimo
tubona impamvu yo kubaho mu gihe kizaza dufite ibyiringiro dutegereje kubera Yesu iyo bitasha kuba Yesu iyo bitasha kuba Yesu twarabo guhinda umushitsi dutewe ubwoba n'ibyo twakoze iyo Yesu atajya kuvuga twari kuba duhindisha umushitsi n'ibyo twakoze ariko byarababariwe kubera yaje none uyu munsi turagenda nk'abafite impamvu zo kubaho kubera yavutse turagenda nk'abantu bafite impamvu zo kubaho twabonye the purpose of living twabonye impamvu umuntu agomba niyo Noeli twabonye impamvu yo kubaho none dufite ibyiringiro dufite ibyiringiro ko tuzaragwa ijuru kuvuga kwa Yesu tuvuge amen tuvuge cyane haleluya tuzamura ibiganza rimwe tuvuge haleluya noe noe muri Yesaya mu gitabo cya Yesaya ibice 9 murongo wa 5 ibice 9 murongo wa 5 bibiliya iravuga iki Yesaya bagiye gusaba ikimenyetso ngo baje gusaba ikimenyetso umuhanuzi arahanura ntabwo nshaka kujya mu mateka maremare aravuga ngo umwana yatuvukiye twahawe umwana w'umuhungu amwita amazina 5 ntabwo ariyo mvuga muri devotion ya mu gitondo nivyo twari turimo mu gitondo ababa ku mbuga za Four Square niyo yari devotion y'iki gitondo amazina 5 ya Yesu arimo arahanurwa na Yesaya ariko je nakuyemera ijambo rikomeye nasomye bibiliya zindi zitari kinyarwanda sanga imana yari ifite umuntu bwuzuye imana Yesu uyu nguyu yari afite ubumuntu bwuzuye yari afite n'ubumana bwuzuye katubisome Yesaya nuko umwana yatuvukiye nuko umwana yatuvukiye duhawe umwana w'umuhungu muri bibiliya zindi haravuga ngo kuri twe the child is born but the son is given hari umwana wavutse twahawe hari umwana wavutse ariko hari n'umwana wundi twahawe bibiliya zindi zirabitandukanya bakavuga ngo the child is born but the son is given mbihuza n'ijambo marayika yabwiye Maria aramubwira ngo uzabyara umwana uwo mwana uzamwite Yesu manifashe mu byumve uwo mwana uzabyara wowe Maria uzamwite Yesu hanyuma Kristo azaza muriwe Kristo azaza muriwe kuko umuntu icyo bazabita umuntu human n'amagambo abiri human umuntu muzindi ndimi uko ndi kubivuga n'amagambo abiri ni humus and man ni umubiri udafite umwuka n'umwuka humus and man humus ni dead body man it's a spirit nuko nta kundi misobanura umuntu ni agizwe n'amagambo abiri n'umubiri ufuye uri mu mwuka nicyo gisobanura muntu n'umubiri ufuye uri mu mwuka Yesu wavutse yari afite umubiri wa muntu ariko yari afite mwuka w'Imana waje muri we yari afite mwuka w'Imana Kristo na Yesu watwiswe na Maria akavuka yari muntu watwiswe na muntu ariko yari n'Imana mwuka wera w'Imana waje muri wa mwana wavutse hari umwana wavutse hari n'umwana twahawe kuko marayika ntiyabwiye Maria ko azabyara Kristo yamubwiye ko azabyara Yesu Kristo
ni mwuka w'Imana waje Imana Yesu reka mbabwire ibi bintu mwanya mutoya sigaje ibintu bigera sinzi mwanya huza kurangirira ariko nari kubabwira ibintu bigera muri 10 ariko ndakoresha umwanya ni umwanya nurangira ngeze kuri bitatu it's fine ariko ndababwira ibintu bigera muri 10 Yesu impamvu zigera muri 10 zatumye Yesu avuka ni umwanya nusoza ndi kuri zibiri na mahoro kandi nibikunda nkazivuga zose ndagerageza kwihuta ariko mbabwira impamvu zigera muri 10 zari zitumye Yesu avuka se Yesu yaravutse ngo bigende bite Why? Kubera iki Yesu kuvuka? Kubera iki Yesu yagombaga kuvuka? Cyambere, mu gitabo cya Yohana, igice cya mbere, umurongo wa 18. Munyemerere twe gufata umwanya wo gusoma. Abari kwandika bandike. Muri Yohana w'ubutumwa, igice cya mbere, umurongo wa 18. Bibiliya iravuga ngo uhereye kera na kera nta wigeze kumenya imana nta nuwigeze kubona imana uretse gusa nguwo umwana wayo yamuhishuriye Yesu yaravutse kugira ngo amenyeshe abantu imana nico ca mbere kuva kera nta urakayibona kuva kera nta urakabona imana ariko Yesu yaravutse kugira ngo abo bahoze kuva kera batabona imana nta wigeze abone niko birivuga ngo kuva kera nta wigeze kubona imana uhereye kera kose nta muntu wigeze abona imana ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cyase niwe waje turivile niwe waje guhishura imana ngo abantu bayibone cyo ni cyambere cyari kizanye Yesu kwari kugira ngo twebwe tubashe kubona imana kuko kuva kera nta wari wigeze abona imana ntawe wari wigeze abona imana ariko umwana wayo niwe waje guhishura imana ariko kuva icyo gihe nta wigeze abona imana uretse gusa umwana wayo niwe waje ngo ayihishurire abantu bayibone Filipo aramubwira ngo ibice 14 murongo wa 8 aramubwira ngo data master maître twereke data Yesu asa nubabaye aramubwira ngo Filipo kuva igihe twagendaniye nawe nturabona data tuzamura amaboko tuvuge cyane haleluya ese Fili kuva iminsi tugendanye nawe nturabona data mwumve igitangaza Yesu yamubwiye aramubwira ngo umbonye ababonye data ubonye njyewe ababonye data burya ya minsi yose twagendanaga nta makuru wari ufite Filipo we Fili yaraje ngo aduhishurire data kandi tubone data biciye muri we twereke data arababwiye ngo ndajya kuri data twereke data ari hehe mutwereke Yesu arasa nubabaye arababara babazwa na Filipo ku iminsi bagendanye atari yabona data ubonye umwana w'Imana ababonye data icyamuzanye kwari kugira ngo ahishure data aduhishurire data tubashe kumubona iki nicyo cya mbere gikomeye cyari kizanye Yesu yaraje babantu kuva kera batari bakabonye Imana babantu kuva kera batari bazi Imana araza kugira ngo aduhishurire tubashe kubona cyakabiri yaraje gukora ubushake bwa se cyakabiri cyari kizanye Yesu yaraje ngo akore ubushake bwa se ndababwira ubushake bwa se Yesu yavuze kabiri Yohana ibice 6 murongo wa 38 Yohana ibice 6 undi gitabo cya Yohana nico gitabo cyitwa igitabo cya Yesu ibindi bitabo byose by'ubutumwa
bifite amazina muri Matayo bitaga Yesu. Muri Luka bafite amazina bitaga Yesu. Muri Mariko bafite amazina bitaga Yesu. Ngo agere mu gitabo cha Yohana ntabwo yigeze yitwa izina nundi. We yiyita izina niwe wivugaga akababwira ngo je suis la lumière du monde. Je suis ninje kuzuka. Ntabwo ari amazina abandi bamwitaga. Gitabo cha Yohana ndagikunda ni Yesu wenyine apana abandi barimo baramuvuga. Niwe wenyine abari maravuga Yesu ari maravuga. Apana abandi ngo bamwise abandi ngo bamwe we ubwe ari maravuga. Yivuze inshuro zigera muri zirindwi. Ninje kuzuka. Ninjerembo ari wewe wenyine arimo niko kwikomanga kugatuza akababwira ngo mwa Jesu ninje Yesu muri iki gitabo cha Yohana arabavuga ngo kuko nazanwe navanwe mwijuru no gukora ibyo nishakiye wa ntabwo navuye mwijuru nzanwe mwisi no gukora ibyo ngewe nishakiye oya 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 sinavuye mwijuru no gukora ubushake bwanje ahubwo nazanwe no gukora ibyo wantumye ashaka. Umva rero ibyo wantumye ashaka. Amagambo abiri nayakunze ndanezerwa nicaye. Ibyo wantumye ashaka. Ngo arangize avuga aya magambo. Ku murongo wa 39. Kandi ibyo wantumye ashaka ni ibi. Double point agiye kubivuga. Ibyo wantumye ashaka dore ngibi. Nukugira ngo mu byo yampaye byose hatagire na kimwe kizimira ahubwo ngo nzakizure kuri wa munsi w'imperuka. Dore ubushake bwa data bw'uwo wantumye n'ubu muwo yampaye mu byo yampaye byose hatagira na kimwe kizimira ahubwo byose nzabizane mbizure kuri wa munsi. Nababwiye ngo kuza kwa Yesu byaduhaye ibyiringiro by'ejo hazaza. Ibyiringiro byo kuzaba mu ijuru. Hatagira na kimwe mbura, hatagira na kimwe gipoteya, byose mbyigarurire nibwo bushake bwa data. Hanyuma ngo kuri wa munsi ngo byose nzabizure. Dore ubushake bw'uwo nguwo ngubu, ubushake bwe n'ubu ngubu. Nuko mu byo yampaye hatagira na kimwe gipoteya, hanyuma byose ngo wa munsi icakabiri kuko ico data ashaka umurongo wa 40 ariki nukugira ngo umuntu wese witegereza uwo mwana mana ya Isiraheli umva ubushake bwa data ngubu nukugira ngo umuntu wese witegereza uwo mwana umuntu wese uri uwo mwana ngo akamwizera ngo abone ubugingo buhoraho ngo nange nzamuzure kuri wa munsi. Nasanze hari akantu k'akadenominatere kome. Denominatere kome. Kandi kagaruka kuri byose. Nukugira ngo kuri wa munsi nzamuzure. Mu byo yampaye byose. Hatagira na kimwe kibura. Ahubwo byose nzabifate kuri wa munsi. Bizuke. Kuri wa munsi byose bizuke. Nukugira ngo uwitegereze uwo mwana. Ubushake bwa data dore ngubu nukugira ngo witegereze uwo mwana wese akamwizera azaba abonye ubugingo nanjye kuri wa munsi nzamuzura. Yaraje gukora ubushake bwa se kandi ubushake bwa se nukugira ngo muri abo bose hatagira n'umwe uzazimira ahubwo abo bose azabazukane kuri wa munsi. Mu gitabo cya Timoteyo haravuga ngo irashaka ko bose bakizwa ngo bakamenye Imana. Irashaka ikeneye ko hari n'umwe wazimira. Ikeneye ko bose bakizwa. Ikeneye ko hari n'umwe wazimira mu byo yambaye byose ng'ubushake bwa data. Muri abo bose yamba muri hatagira na kimwe kizimira ahubwo byose zabizure bizazuke kuri wa munsi. Kugira ngo witegereze uwo mwana akamwize. Cya gatatu cyarekezanye Yesu. Abagalatiya ibice 4 umurongo wa 4. Abagalatiya maze igihe gikwiriye gisohoye Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko
ngo acungure abatarwa nayo biduheshe guhinduka abana b'Imana. Cyagatatu cyari kizanye Yesu yarazanywe n'umurimo wo gucungura. Yesu yarazanywe n'umurimo wo kuducungura. Igihe gikwiriye gisohoye Imana yohereza umwana wayo wavutse atwarwa n'amategeko kugira ngo acungure abatwarwa nayo. Niba kuvuka kwa Yesu kutaduheza gucungurwa, twaba turimo turakeresa kuvuka kwe. Ariko mu gihe gikwiriye gishitse, igihe gikwiriye gisohoye, mu gihe gikwiriye ituma umwana wayo ngo aze avuke kugira ngo acungure abatwarwa n'amategeko. Nihuta icakane cakane cyari kizanye Yesu yaraje ngo abashe gusenya imirimo ya Satani. Cyari kizanye Yesu yaje gusenya imirimo, yaje ngo asenye imirimo yose ya Satani. Timoteyo wa mbere igice cya mbere murongo wa 15. Nakunze Paulo amagambo yandikiye Timoteyo. Nabikunze cyane amagambo yandikiye Timoteyo. Yaramwandikiye aramubwira ngo iri jambo ni ryo kwizerwa rikiriye kwemerwa rwose. Kuko Yesu Kristo yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha. Muri abo banyabyaha. Bibiliya y'Icyongereza yavuze ngo muri abo banyabyaha ngo nibo chef. I'm the chief. Niko Paulo yanditse. Yitekerezaga kumunyabyaha ubanziriza abandi. Muri abo banyabyaha ni njye w'imbere. Icyazanye Yesu, icyazanye umwana w'umuntu, ni ukugira ngo abashe gucungura, ni ukugira ngo abashe gukiza, ni ukugira ngo abashe gusova. Ariko muri abo ngabo, c'est moi le chef, abo yagombaga gucungura ni njye w'imbere, ni njye ubanziriza abandi. Twazaga turirimba, abaririmbyi bazaga baririmba ngo nari uwo kuzakirwa iteka zizibicumuro nakoze kubw'imbabazi z'umwami Yesu atanga ubugingo bwe ku bwacu. Nabuzwa niki kuzamushima iyo mbonyi gaza yakoze zahora mwami wanjye. Muri abo bari gukirwa iteka ninjye wari le premier, ninjye wari chef, ninjye wabanzirizaga abandi kurimbuka, ninjye le chef de tout le monde, ninjye wagombaga kubanziriza abandi. Ariko icyazanye umwana w'umuntu, icyazanye umwana w'umuntu, icyatumye uyu mwana w'umuntu avuka kwari kugira ngo abashe gukiza, kwari kugira ngo abashe gucungura, kwari kugira ngo abashe gusova, kwari kugira kandi muri abo ngabo, muri abo ngabo yagombaga gucungura nanjye ndimo. Mubo yacungura ayo maraso nzi neza ko nanjye ndimo. Ndirimba mu gushimisha abaza baririmba ngo mubo yacungusha ayo maraso ngo ndabizi neza ko nanjye ndimo. Yesu yaraje kugira ngo abashe gucungura. Cya gatanu yaje kuzana umuco mwisi, isi yari iri mu mwijima. Cyazanye Yesu yaraje ngo azane umuco. Yaraje isi yari itwikiriwe n'umwijima, ariko yaraje ngo abari mu mwijima babone umuco. Iyo ndimo kwigisha ijambo rivuga ngo kubaho ubuzima buzana influence, ubuzima buzana impinduka, kunda kugaruka ku magambo abiri, amazina abiri Yesu yise abigishwa be. Izina rya mbere yabise akibahamagara mu gice cya gatanu cya Matayo, yabise umunyu. Mbere y'uko abita andi mazina, Yesu yise abigishwa be umunyu. Maze kubita umunyu, icya kabiri abita umuco. Kandi
izina yabise ryitwa umuco ntabwo ari no propre sizi na bwite rya Yesu cangwa ryacu ni no come iri ni ryo zina dusangiye na Yesu izina dusangiye na Yesu nigeze gukora liste y'amazina Yesu yiyitaga akongera akayita twebwe rimwe muri ayo mazina ni zina yise yiyitwa akongera akaritwita izina ryitwa umuco muri Matayo yaravuze ngo muri umuco w'isi ngo agere mu gitabo cha Yohana ibice 8 ngire ngo ni murongo wa 32 aravuga ngo ni nje ngo njewe ndi umuco w'isi nizina tujye duhuriraho nawe impamvu turi huriraho nawe ni ukugira ngo dukore umurimo usa nuwe natwe tumuco yaje gutanga umuco amaze kuduhereza umuco hari jambo Paulo yavuze ngo byose bituruka ku mana yiyunze natwe ku bwa Kristo ikaduhereza umurimo natwe usa nuwa Kristo kunga abantu n'Imana yaje ari umuco arangije natwe tugira umuco kugira ngo natwe tubere abantu umuco ariko cyari kimuzanye yaraje ari umuco qu'est-ce qu'on appelle la lumière icyo bazabita lumière definition ya lumière mu gifaransa baravuga ngo la lumière est la disparition des ténèbres guhunga ku mwijima nicyo bita umuco kandi umuco hageze umwijima za wibwiriza ukagira gute ugahunga Yohana 12 umurongo wa 46 aravuga ngo naje mwisi ndi umuco kugira ngo unyizera wese ataguma mu mwijima umvicari kimuzanye naje mwisi ndi umuco kugira ngo unyizera wese areke kukomeza agenda sitara mu mwijima ahubwo amurikirwe na wa muco hari ijambo nakunze cyane 12:36 Yesu avuga amagambo meza aravuga ngo mwizera umuco mugifite umuco kugira ngo mube abana b'umuco mwizera umuco mugifite umuco kugira ngo mube abana b'umuco yararimo arabasezeraho arababwira ngo njyewe ninjye muco mwizera umuco mugifite umuco kugira ngo mubashe kuba abana b'umuco ndacyari kumwe nawe mwizera umuco mugifite umuco kugira ngo mubashe ni mwizera umuco mugifite umuco kugira ngo mubashe kuba abana b'umuco kansoreze kuri kingiki kansoreze kuri kingiki kansoreze kuri iki yaje kugira ngo yakire worship abo mwisi bamuramye yaje kugira ngo abo mwisi bamuramye niyo magambo pastor yahoza soma yaraje kugira ngo abo mwisi ba worshiping bamuramye abanyabwenge babone ikimenyetso cy'inyenyeri wanyenyeri nziza we komeza utuyobore utugeza aho umwamari yewe wanyenyeri we komeza utuyobore ngo bageze kwa Herode baramubaza ngo umwami yavukiye hehe umwami yavukiye ko twari tuze ngo tuje kumuramya yaraze ngo abo mwisi bamuramye yaravutse kugira ngo abo mwisi bamuramye ariye yavukiye natwe turaje twabonye inyenyeri none dufite amaturo turashaka kujya kumuramya ari hehe ngo tumuramye dore ikintu cyantangaje umwami ngo afata abanyabwenge rwihishwa ngo arababwira ngo nimugende nimugerayo mukamubona ngo mumbwire nanjye nzenje kumuramya nimugende nimugerayo ariko ngo yabahamagaye rwihishwa kuko yarakwiriye kuramwa n'abami bari bakwiriye kuza bakamuramya yaraje kugira ngo nagere ino tubashe kuramya abantu bazana amaturo baze kumuramya kandi n'umwana marayika w'Imana arababwira ngo ya ntimusubire kwa Herode oya ntimukore iryo kosa ngo musubire kwa Herode kuko imigamba mufitiye siyo ariko Herode yarababwiye ngo nimugerayo mukamubona muze kumbwira nanjye nje kumuramya Noeli nakindi nukwemera Yesu kuza mu mitima yacu nukwemera Yesu waje gukora uyu murimo kwemera umurimo wa Yesu akaba ariyo mpano natwe dutanga kadusenga Imana Mwami Yesu turagushimiye ko waje mwisi waje kuducungura waje kutuzanira umuco waraje kugira ngo bari mwisi bakizwe waraje kugira ngo usohoze umugambi wawe wagutumye mwana w'Imana Yesu urakoze kuguya umugoroba
urakoze kubwira ijambo niwe mana yacu twizera urigeza aho urishaka mu mitima yacu mwuka wera riherekeje imbaraga nyinshi kugira ngo riduhindure urakoze mu izina rya Yesu tusenze amen.